uburusiya bwatangiye kwinjirwa n'igisirikare cya Ukraine cyo bitaga ikinyantege nke. Abasesenguzi baravuga ko urwego rw'ubutasi rw'uburusiya n'igisirikare cyabo biraye bananirwa gucunga imipaka yabo, bibwira ko igisirikare cya Ukraine kidashobora kubinjirira. Yitwa Dom Tirsago, akaba yigisha ibijyanye n'umutekano n'iterambere muri King's College yo mu Bwongereza. Well, it is clear that this was a very weak spot, that Russia hadn't really set up proper defensive lines. Erege ni bigaragarira buri wese ko hari uburusiya bwagize intege nke yaza kurinda imirongo yabo bihariye ku bwirinzi, ndetse nta nubwo bashoboye kurwanya ibitero biturutse muri Ukraine, igihugu bajya bita ngo gifite ubusugire bwacyo. Ariko biragaragara ko bagiye bo bakisuganya ubwabo, kandi ntabwo kwinjirirwa n'igitero nk'iki ngiki byari byarigeze bibaho mwa biriya bice. Kubera iki? Kubera ko Uburusiya bwari bwaramaze kwirara bukibeshya ko Uburusiya budashobora guhirahira gukora igitero nka kiriya ku butaka bwabo. Ariko nyine urabona ko Ukraine nayo yagerageje kubaca mu jisho rihumye ryabo. Mukuri rero biragaragara ko iki ngiki ari ikintu gikomeye cyane kandi gihagije mu gukangaranya Uburusiya mu imbere yabo, kubera ko ubu ngubu amakuru y'ubutasa harari kuvuga ko n'Uburusiya bwatangiye kubona ko igitero nk'iki ngiki ari ikibabwira ko igisirikare giturutse muri Ukraine gishobora kwinjira imipaka yabo, kandi ibyo nta nibyo biri kubaho. Kandi rero urabona ko naho bafashe bahirukanye ingabo z'Uburusiya, aha rero turabona mu bwoko bw'imbaraga nke zose bushoboka, ndetse n'intege nkeya z'urwego rw'ubutasi ziri kubonekamo. Hano haraza kuvukamo uruvangitiranye rw'ibibazo, ukubura kwitegura mu gisirikare cy'Uburusiya, ndetse no ku rwego rw'ubutasi rutaritonde bishobora kububaho. Ni nacyo Zelensky yahoraga avuga ngo turashaka intwaro zadufasha kurasa ku butaka bw'umwanzi, kuko we afite ubushobozi bwo kurasa imbere cyane bitabaye ngombwa ko adeploying abantu. Yego. Byashoboka ko Uburusiya bwaguye muri uwo mutego kugeza Ukraine igize ubushobozi bwo kwavansa ku butaka kurenza kurasira kure. Watangiye ikiganiro uvuga ngo bageze hafi muri kilometero 30. Nibyo ibitangazamakuru birimo n'ibihengamira ku Burusiya rwose biravuga bidaca ku ruhande ko ingabo za Ukraine zageze muri kilometero 35, kuvuga amahezi 21. Nubwo dusoze twemeza abantu ko Uburusiya bwagize intege nke kugeza ubwo zinjiriwe ku butaka, cyangwa nabo bashobora kubikora nk'akandi kayira ko kugira ngo bafate ikindi gice cya Ukraine. Aya ahubwo wenda mu ngaruka ba nyine umujinyi ushobora gutuma baza gupfushinga bagiraho bafata abereka abantu babo ko bagikomeye. Yego. Ariko ntabwo bavuga ngo kwinjirirwa kuriya ni ikimenyetso cy'ingufu. Ibyo badakomeye ariko nyine bari ababeretse ko n'abandi bakomeye. Okay. Kubera ko nakubwiye ngo mu mateka uze kunshakira mu gihe cya vuba. Yego. Ni gace ingabo mvamahanga zabashije kokipa ubutaka bw'Uburusiya iminsi itandatu. Mbere ya byose reka mbabwire ibyo abarwanyi bacu bamaze kugeraho muri iki cyumweru. Abarwanyi ba brigade zacu bari kurinda igihugu cyacu ku rwego ruhagije, kandi bari gusenya igihugu cyari cyarigaruriye intara zacu. Buri rembo ryose bashobora kwinjiriramo badutera turi kuricunga. Inzira yose bakoresha ndetse n'amayeri y'imirwanire turi kubyitaho. Akarere ka Sami, za Kharkiv ndetse n'ahandi hose muri za Donetsk naho turi kuhareba. By'umwihariko imirwanire rushaho kwaguka muri za Pokrovsk, Toretsk ndetse na Kramatorsk, ndetse no mu gice cy'amajyepfo y'igihugu. Buri handi hose uko hacunzwe ni impamvu yo gushimira igisirikare cya Ukraine. Uyu munsi nabonye amaraporo menshi ari kuva mu bakomanda b'igisirikare muri za Oreskandar ndetse na Siriski mu bijyanye no kuduha amakuru ku mirongo y'urugamba imeze ku kibuga cy'imirwano. Ariko ayo makuru yose bakayaduha bari ku ntara bigaruriye z'umushotoranyi waduteye. Ndashimira buri nite yose ya gisirikare. Harageze ngo Ukraine ihamirize buri wese ko itangiye kwikorera ubutabera. Harageze ngo ihamirize abadushotoye ko igitutu kigiye kubakura ku ntara zacu bafashe. But where do you go that there is no politics? which we are very strong system because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. A la moindre escaramouche,
n'ubusubiza butumwa muri kuburana urwandanze ariko urumva giye ndumupasta leta numvise ho guhagacira inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye muhitiyemo Trust Wall Painter. Aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho. Dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi. Akarusho nuko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera ajyanye n'ibikoresho usanganwe mu nzu. Dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe. Nitwe ba mbere mu gukora interior design. Urifuza igikoni kigezweho cy'imbere mu nzu? Wabasa ushaka umuntu ugukorera parafo muri design utarabona ahandi? Urashaka imiti terere yihariye ya TV stand cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba muri salon cyangwa no hanze ku nyubako? Byose urabikorerwa na Trust Wall Painter. Turagufasha gukora design yo muri office, tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe. Dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio, kubaka ama salon de coiffure n'ahandi. Witangwa rero dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House. Wanaduhamagara kuri 07/83/54/21. Trust Wall Painter, iwabo w'ubugeni busobanutse kandi busa neza. Inkuru ya byose itangirira ku guhindura izina ry'umuyoboro dukoresha kuri YouTube. Tubagezaho amakuru n'ibiganiro. Twitwa Rungana Siasa. Dushyigikiye 100% amahitamo meza mwakoze yo gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Rungana Siasa. Tunezezwa no kubona mwungukira mu kazi ka Rungana Siasa binyuze mu kubamenyekanishiriza ibyo mukora. Turi mu kinyejana cya 2021, tukaba mu gisekuru gikirebuze kandi gikeneye amakuru ku byo ukora naho babisanga. Iki nicyo Rungana Siasa igufasha, iguhuza n'abakugana. Rungana Siasa irotesha ibinini abayikurikira bakabinkwakuza mu kugira aho barangiye bakura ibyo bakeneye. Ntitubangamirwa n'aho uri, kimwe nuko n'abadukurikira badatindiganya kuyoboka imari na serivisi byawe. Rungana Siasa ntitinda ku biciro, kuko n'abadukurikira batubengukiye agaciro k'amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuruta igiciro cyabyo, kuko tutabyishyuriza. Kudukurikira bingana n'igiciro cyo kumenyekanisha ibyawe. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri 07/79/24/86/86. Niba urambiwe abafotografi bakwicira gahunda utagishaka amafoto n'amashusho atizi y'ubwiza n'ishema ry'uburiwe, gana Team Kwizera. Umurava n'ubupfura birabanza mu kazi kabo, kandi gukorana na Team Kwizera uba wizeye ubwiza n'ibyiza mu bunyamwuga mu gufata no gutunganya amafoto n'amashusho mu biro byawe. Team Kwizera bagukorera live streaming maze abantu bawe batabonetse mu birori, inama n'ibindi bari kwitabira bakabikurikirana baraho bibereye nk'aho bari kubikurikirana biri mu cyumba cy'ibiganiro byaho bibera. Bahamagare kuri 07/08/25/55/55 maze ucike kubagukerereza n'abagutakariza urwibutso rw'ibirori byawe. Mwebwe mudukunda kandi mudukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho, dushimwa ko mufata umwanya kugira ngo tuganire. Reka twirebere hakurya iyo gihera. Uwitwa Volodymyr Zelensky ni perezida wa Ukraine, aremeza ko ku nshuro ya mbere nibwo yagiye yakemeza ko igisirikare kiwe cyinjiye mu ntambara aho cyarenze imipaka y'Uburusiya, kikaba kigeze mu birometero nibura 30 uvuye mu gace kitwa Kursk, niba mbisomye nabi murambabarira, ariko baravuga ko ari mu gace k'uburengerazuba bw'Uburusiya. Mu ijambo yarayavuze kuri uyu wa gatandatu mu ijoro, Zelensky yavuze ngo igisirikare cya Ukraine kirimo kirasunika intambara, kandi noneho twageze ku butaka bw'igihugu cy'Uburusiya. Ibi rero tutabitinze cyane tujya kumva iby'imyandiko n'iby'ibinyamakuru bigarukaho ku murongo wa telefone. Turi kumwe n'umunyamakuru Yves Nguye Muruge, akaba akunze gukurikirana cyane ibibera mwa biriya bice by'umwihariko iby'Uburusiya na Ukraine, arabikurikirana umunsi ku munsi. Nguye Muruge, wiriweho? Uraho neza Jonathan. Aka kanya uduhaye turagashimye mbere ya byose. Murakoze kungarura mu rugo, naherukaga mutagirwa Rungana Siasa. Twaje guhitamo kurongera abacu mambo ya siasa. Munapasha bambiya. Ivi, nibwo bwa mbere kuva mu kwezi kwa kabiri k'2022 intambara itangiye, tubonye Ukraine ikoresheje imbaraga zingana gutya igafata agace k'Uburusiya ibindi itigeze ikora. Izi mbaraga zikuye? Nta nubwo wavuga ngo nibwo bwa mbere kuva ino ntambara ya Ukraine n'Uburusiya itangiye. Ushobora gusanga ukuyemo intambara bavuga ko harwanaga Abarusiya hagati yabo, ndavuga intambara y'Abarusiya n'Abacheceni. Yego.
kubona abandi bantu mva mahanga bagabyigitero ku butaka bw'u Burusiya bakamara ni urumunsi umwe yego byaherukaga gushoborwa na Hitler mu ntambara ya kabiri y'isi yose yego muri make navuga ngo uyu munsi n'umunsi wa gatandatu Urusiya butarasohora byuzuye ingabo za Ukraine ku butaka bwabo yego kwibaza ngo izi mbaraga zivuye he kwisubiza mu buryo bworoshye Ukraine ni igihugu cya mbere kinini burayi buriya yego ni igihugu gifite igisirikare gikomeye yego ariko uretse igisirikare gikomeye Ukraine ifite ni igihugu gishyigikiwe na Union Européenne yose ubwo ndavuga ibihugu 27 yego gishyigikiwe na OTAN yose ibihugu 32 yego harimo bimwe muri byo bigaruka muri Union Européenne gishyigikiwe nabo nakita na NATO allies bose kandi bakomeye mu gisirikare ndavuga Korea y'Epfo ndavuga Ubuyapani ndavuga Australia ndavuga Canada yego nabandi Ukraine ifite abantu benshi bayiri inyuma yego nabo bavuga ngo ni imbaraga itari ifite bya mu bihe bibanza ni bitero mbona ko biri strategique yego kandi ubona ko byateguwe cyane ahubwo wenda Uburusiya bukaba bwararangaye cyangwa bwariraye kuko hari byabanjirije ibi bitero byerekanaga ugucubuka kwabyo yego Ukraine intambara itangira bo mu burengerazuba bw'isi bagiye bayemerera intwaro ariko bakayizoroheje bakanayibuza kurasa kure mu Burusiya yego ariko mu minsi ibanziriza ibi bitero Ukraine yahawe intwaro zikomeye kandi ziyemerera kurasa kure yego muzi abantu bakibuka harimo Storm Shadow bombs izi zirimo misile zikomeye cyane zakozwe n'abafaransa n'abongereza mu 1994 zikorwa n'uruganda rwa Matra nyuma rufatanya na British Aerospace mu minsi yashize ubanza barabyiguriye abandi ntari kwibuka neza yego hari ATACMS z'Abanyamerika iziheruka ni indege karabutaka z'Abanyamerika zitwa F-16 yego ibyo byose byabaga kumanywa yego Ukraine yagize igihe kinini cy'imyitozo no gutegurwa cyangwa se no kwitegura ibihugu birimo Polonye, Ubudage, Abongereza n'abandi batoza ingabo za Ukraine bikomeye yego habayeho deployment ya OTAN mu marembo y'Urusiya mu nshuro nyinshi ariko development igaragara twayibone nyuma gato y'inama ya OTAN bizi zisabukuru ya 75 iruka kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa 7 mu matariki ngira ngo 9 kugera kuri 11 niba ntibeshye yego rero ngavuga ngo ntabwo ari ikibazo cy'imbaraga batari bafite mbere nubwo muri iyo minsi zongerewe ahubwo hategurwaga ikintu nakita kiri strategique gikubiyemo ibintu byinshi harimo amayeri iyo gushakisha uburyo ingabo z'Uburusiya zasubizwa inyuma yego kuzisubiza inyuma igari gutuma ziba concentre ku biri kubera ku butaka bw'Uburusiya kurenza kwa avansa zijya mbere yego ni nacyo Zelensky yahoraga avuga ngo turashaka intwaro zadufasha kurasa ku butaka bw'umwanzi kuko we afite ubushobozi bwo kurasa imbere cyane bitabaye ngombwa ko adeploying abantu yego byashoboka ko Uburusiya bwaguye muri uwo mutego kugeza Ukraine igize ubushobozi bwo kwavansa ku butaka kurenza kurasira kure watangiye ikiganiro uvuga ngo bageze hafi muri kilometero 30 nibyo ibitangazamakuru birimo n'ibihengamira ku Burusiya rwose biravuga bidaca ku ruhande ko ingabo za Ukraine zageze muri kilometero 35 kuvuga amaherezo 21 yego mu bihugu bya Moriotino Krosmiki hose ni muri Karsk yego ndetse n'urebye uburyo guverineri wa hariya Smirnov yasabye ko abantu bahungishwa ari benshi
ubuntu uburemere bw'ibyo bitero bitandukanye n'umugaba w'ingabo z'Uburusiya General Gerasimov wari wavuze ko bagarukiye mu birometero 10 ndetse baba bana bahagaritse ariko na n'uyu munsi ntambara ikaba ikihakomeje. Cyari kimwe rero cyo kugira ngo bajye ku butaka bw'Uburusiya noneho batume ingabo z'Uburusiya zitaba konsantire mu gukomeza zijya mbere batekereze ku byuho biri imbere mu gihugu. Yego. Harimo ikintu cya kabiri. Yego. Ndakubwira ibintu bitatu gusa nubwo hashobora harimo byinshi. Yego. Icya kabiri harimo kugerageza ku kipa territoire zimwe z'Uburusiya kugira ngo Uburusiya mu biganiro byimirijwe imbere byo kurangiza ino ntambara buzaze budafite competitive advantage ingana niyo bwari busangamo. Yego. Uko hari ubutaka Ukraine itakaza n'Abarusiya bagira abo batakaza wenda bibe byaza ku meza y'ibiganiro. Ibyo bijyana no kubiba ubwoba mu baturage bagabanye support baho Uburusiya mu basirikare no guteza umwiryane. Yego. Ibyo birakora. Yego. Hakabamo ikindi rero gikomeye cyane muri ibyo bitatu mvuga ni igitero ku bukungu bw'Uburusiya by'umwihariko kuri gaze na peteroli. Nuza kwitegereza neza urasanga nubwo intambara yakomeje ibihugu nka Autriche, ibihugu nka Slovakia, ibihugu nka Hongiriya byakomeje guhaha gazi nyinshi iva mu gihugu cy'Uburusiya by'umwihariko mu gace ka Suduza. Yego. Suduza iri muri Kursk muri kilometeri 10 gusa uvuye ku mupaka wa Ukraine. Ibihugu byari bimaze iminsi by'umwihariko Slovakia na Hongiriya biramanta kuri Ukraine idatuma habaho flow cyangwa se kugenda kwa gaze neza gaze iva mu Burusiya. Yego. Bikanavuga ko byabafatira ibihano. Aha hantu urebye ibitero byari hibanze cyane igisa nko kuba Ukraine ishobora kubishaka kubangamira kugenda kw'iriya gaze bitanyuze mu kuvuga ngo ngo nitwe tubyitire yangije aho yacaga. Yego. Ubwo twanibutsa abantu ko Ukraine isanzwe yishyura Uburusiya hafi miliyaride 2 z'amadolari buri mwaka ubukode bw'amatiyo ya gaze mu gihe cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete gaze icahariye. Yego. Ibyo rero birashoboka cyane ko n'abandi benshi hariya bagombaga rwose guhombywa n'ibitero hariya muri za Suda. Ibutse abantu ko gaze icahariya ntabwo ari nke kuko haca hafi metero kibe miliyoni 42 buri munsi. Ntabwo mvuze mu mwaka ni buri munsi. Yego. Ibigo bikomeye by'Abarusiya byo muri gaze nka Naftogaz, Lukoil, Gazprom n'ibindi biba ari ibigo bihafite imari nyinshi cyane. Kandi kimwe mu byatumye Uburusiya butagwa muri intambara ni uko bari bakibasha gucuruza gaze ku Banyaburayi ndetse ku giciro kizamuye kurenza mbere. Yego. Ibyo rero byose biri mu bintu byarebwa mu mpamvu ya kiriya gitero kuko c'est pas par accident ko bahisemo hariya. Rusiya ntabwo yegereye Ukraine kurenza Belgorod. Yego. Rostov nawo ntabwo ari kure ariko mu magambo make kiriya gitero twakireba mu ndorerwamo y'ibyo bintu bitatu kikuvugamo kije imboni zamuye mu rugeye yive. Ndakumva. Abandi babibona mu buryo bwabo kandi ubona ko ni igitero Ukraine yateguye byizweho neza bakoresheje tactique ya gisirikare yitwa Blitzkrieg. Iyo ngiyo ikorwa ite ishatse kuvuga iki? Bakombina uburyo bwa gisirikare bwose ubwo ku butaka mu mazi nimba arimo ku butaka. Yego. Babona haje abamacinga akirari bari inyuma ndavuga ibifaru. Yego. N'ubundi buryo bwo kurasira kure ariko niba bari bonyine hejuru hakaba harimo drone ku rwego uwo barasa hatamenya icyahangana nacyo. Iyo bibaye amahirwe hakaba hanegereye amazi n'abo mu mazi babahari. Ubona ko nibwo buryo bateguyemo kuko Ukraine yazanye abasirikare barenga 1,000 ku ikubitiro. Yego. Zana 10,000 by'ibimodoka bya gisirikare cyangwa se bita armored vehicles. Yego. Bazanye intwaro zirasa kure, bazana drone ndetse n'abandi bindi.
yego rero yibonye bigeze ku munsi wa gatandatu itubona ko ntabwo zari bananderani cyangwa se yagiye gucikwa ngo nkoreshe yamvuga baje nino minsi ngo niyitandirane ubona ko harimo n'akantu ko kuhatinda no kwerekana ingufu kandi koko usha nyine byasaba gufana kutemera ko ikere na ahantu yerekanye ingufu yego harimo ingufu birateguye kandi byashize igitutu ku Burusiya ubona ko bahise hakorwa inama y'igihugu y'umutekano imwe ebyiri Putin ubwe araziyoborera yego hari igitutu mu Burusiya nubwo retaliation yabo iza kuba ikomeye uko bigaragara none tubyite iki gitero tukitirire Ukraine cyangwa n'ubundi tukomeze kumva mu imbaraga za NATO imbaraga za NATO ntabwo zabura yego ahubwo abarusiya banarangaye ubwa buryo bwiza bwa NATO bwo kwinjira hariya baramutse barangaye bwa buryo bwiza bwa NATO yo guca muri Ukraine ikinjira hariya navuga ko biracyari bibisi kuko retaliation y'Uburusiya ntabwo irakomera yego ndayibona iza kwibanda cyane ku bubiko bw'indege zitagira abapilote za Ukraine ndetse na F-16 baheruka kwakira yego ndabona retaliation yabo iza kwibanda ku bikorwa remezo by'amashanyarazi ndetse ndabona baza kwibanda ku murwa mukuru cyane Kiev kurenza uko byari bimeze mbere yego none kururya wa kabiri ubwo igisirikare cya Ukraine cyabinjiranaga igisirikare cy'Uburusiya cyari gihugiye mu biki twibutse abantu ko Uburusiya ni igihugu yego cyambere kinini ku isi yego sibyo nta n'ikindi ahubwo kibenda kungana mu buryo bw'ubuso wibaze igihugu gifite time zones 11 yego uzi uko Uburusiya bungana ubuso bwabwo boya kereka manje kubiverifya ufite kilometero kare zisaga miliyoni 16 yego ubwo mwibutse ku Rwanda rwo ni 2063 yego igihugu kinini cyane aho hantu kuharindira umunota umwe hose ntabwo ari akazi koroshye nubwo ari igihugu cyitaka nk'icyambere gikomeye mu gisirikare mu isi yego ariko nanone bakabaye barabaye vigila kuko baturanye n'igihugu bahanganye kandi ibyo bibazo byose bari babizi yego niyo mpamvu nashaka kwita kuvuga ngo baba bari bafite ibibazo ibi n'ibi n'ibitero ubona ko byari birimo ubutasi yego bukomeye ndetse aho iminsi igana dushobora kuzabonamo ikiganza cy'Abarusiya ubwabo muri feasibility y'ibyo bitero ikiganza cy'Abarusiya mu gutuma Ukraine ibinjirira Abarusiya bamwe bari muri Ukraine basanzwe bari abita ngo ni abaparamount yego cyangwa se abaparamilitari ni Abarusiya bari yuze biriya bitero zajyona ngo byagabwe n'abaparamilitari bavuye muri Ukraine yego ariko ni Abarusiya ntabwo ari ingabo za Ukraine yego bya kabiri igisirikare cy'Uburusiya kimaze iminsi kivugwamo ruswa nyinshi yego nayo mpamvu y'impinduka nyinshi wabonye Vladimir Putin amaze iminsi akora yego rero ibyo akenshi ntabwo bibura kuko ibi bitero bishingiye kuri koordinasiyo z'ubutasi abantu bazi neza ngo turabigabaha bahugiye muri ibi bimeze gutya akenshi ntiyaburamo ibiganza byabo mu bihugu bigabwa ibitero yego ntabwo byabura rwose ibinyamakuru bibogamiye ku Burusiya nk'ibiro ntaramakuru byabo tasi biravuga ko Ukraine imaze gutakaza abasirikare 2,520 wakibaza kuri abo basirikare yego kuko baravuga ko kuva ibitero byatangira Ukraine imaze gutakaza abasirikare barenga 100,000 ahubwo ni ikivuguruza amakuru yavugaga ko Ukraine yagabye igitero ikoresheje abasirikare 1,000 gusa kuko bari kuba bashize ni byerekana ko weda bararengaga cyangwa arisigiye bazariye rishobora kubafasha gukomeza gusupplying abasirikare n'ibikoresho yego none ko abandi hari abo mbona bita ngo ni servicemen bagera kuri 385 bo ntabwo ndi kumenya ari bantu ki mu gisirikare n'abasirikare servicemen n'abasirikare hanyuma se abo bita military personnel
Hello? Yego, baravuga military personnel bakavuga na service men. Muburyo butandukanye se? Yego. Cyabyansaba kwihugura ariko ibiro ntara makuru stasi bavuga ngo babuze up to 520 troops barangiza hepfo bakavuga ngo the army lost 385 service men. Yego ni muri article imwe ariko wenda ikindi kibazo ahubwo umuntu yakwibariza yive ntabwo Ukraine ishobora kuba yabonye imbaraga wenda ari nacyo giye cyari cyarapanzwe bamaze gucogoza uburusiya bwatakaje ibyo bwatakaje none iki kikaba ari cyo giye cyo kugira ngo uburusiya babukubite hasi haracyari kare yego uko ubwo bushobozi ntabwo Ukraine ifite yego byasaba ko otani yinjiramo mu buryo bweruye yego guta muri Ukraine kwa otani n'ubundi byarangira bigaragaye Ukraine niyitoza ingabo za otani niyitoza ingabo za Ukraine ibihugu bimwe byo muri otani nibyo intwari ikoresha ni izabo yego ariko otani ntabwo uyu munota wambwira ngo irashaka iyo risk ya direct confrontation n'uburusiya yego yo ntabwo otani sokuga ngo nubundi myiteguro ya otani urabibona ko rukurwana n'u Burusiya yego ariko aracyari kare cyane kuko igihugu n'u Burusiya ntabwo akiterereza kurwana nacyo kiyifite ubukungu bumeze neza yego ubukungu bw'u Burusiya uyu munsi burazamuka yego kubikora rero byaba ari ikosa riremereye cyane ryazicuzwa by'igihe kirekire nayo mpamvu ntabona babikora gutyo rwose dusoza hari kitwa ibitwaro bya kirimbuzo uburusiya bufite kandi ubujya buvuga ko ariyo solution ya nyuma mu gihe ibintu byose bidashoboka byaba bivuze ko mu gihe bakomeza kubona ibirometero territoire zabo zugarizwa bashobora kubitekereza abarusiya batunga ikitwa Russia doctrine yego cyangwa kandi naba mbivuze nabi batunga doctrine y'uburusiya yego iyo doctrine ikivuga ivuga ko bashobora gukoresha intwaro kirimbuzi igihe ubusugire bw'igihugu cyabo bugeramiwe yego cyangwa babona bagiye gutsindwa intambara yego ni nako ibihugu byinshi bibigenza bikoresha ziriya ntwaro biteganya kuzikoresha bigiye gutsindwa ukuyemo leta zunze ubumwe za Amerika yazikoresheje mu kwiba intsinzi mu 1945 yego Amerika nta mpamvu yari ifite yo gukoresha ziriya ntwaro nuko yabonaga abarusiya bayitanze kukugera kuri Hitler ikavuga ngo abarusiya batazitirirwa intsinzi y'intambara y'isi reka tuzikoresha abari ibyo bimiliyoni intsinzi yego iyo doctrine rero ya nimba ibigenda ityo abarusiya ntabwo baragera aho hantu uko mbibona baragira no gutsindwa ngo bavuge bati none byakomeye reka dukoreshe intwaro kirimbuzi kuko katubayeho yego cyokoze byagezaho byaba ari ishyano rikomeye kuko yaba ari intambara rwigiye kureba abarusiya na Amerika kandi abarusiya na Amerika tukakwibutsa ko babitse 90% bonyine by'intwaro kirimbuzi ziri mu isi yego muri izo ntwaro kirimbuzi ziri mu isi ubwo ni 12,000 n'ijana niba ntibeshye yego niba meruka kureba neza imibare ya Arms Control Association yego Amerika n'Urusiya nibo bafite nyinshi yego byaba ari ishyano rero ariko ndabona hakiri kare ariko izo ntwaro zakoreshwa niyo zakoreshwa hakoreshwa iziri izoroheje kuko zijya zibaho zoroheje zitari izi bita strategic weapons yego byashoboka ariko haracyari kare nubwo dusoze twemeza abantu ko uburusiya bwagize intege nke kugeza ubwo zinjiriwe ku butaka cyangwa nabo bashobora kubikora nk'akandi kayira ko kugira ngo bafate ikindi gice cya Ukraine aya ahubwo wenda mu ngaruka ba nyine umujinyi ushobora gutuma baza gupfushinga bagiraho bafata Amerika abantu babo ko bagikomeye yego ariko ntabwo bavuga ngo kwinjirirwa kuriya ni ikimenyetso cy'ingufu ubwo barakomeye ariko nyine bari ababeretse ko n'abandi bakomeye okay kubera ko nakubwiye ngo mu mateka uze kunshakira mu gihe cya vuba yego ni gace ingabo mvamahanga zabashije kokipa ubutaka bw'u Burusiya iminsi itandatu yego
Okay, nguye mu rugiye Ive uwagushimira rero hanyuma tukakurekura nawe ukajya mu kazi kawe naringiye kubitsinda ariko ubanza taramabanga menye. Akazi ni kamwe ubu nukunde kura nanjye nkajya mu byanjye bisa nk'ibyo. Ariko wakoze cyane ku mwanya waduhaye. Ndagushimiye Jonathan kandi ubwo nsuje n'abantu bo kuri Ronga na Siasa twaherukanaga ikitwa iwacu. Urakoze cyane nitwe bo gushima Ive. Ndagushimiye. Yego. Mungu imfura cyane. Akurikirana ibibera mu burasirazuba bw'isi bwo hagati ibyo mu burengerazuba cyane kari agace k'Uburusiya na Ukraine byaharabimetiriza. Niyo mpamvu twifuzaga kumenya ibiri kujya mbere ariko nk'uko bitubwiye nyine mu itangazamakuru baratubwira ko kuva kuwa kabiri w'iki cyumweru turi gusohoza Uburusiya bwinjiriwe mu kari agace kabo bita Kurski niba ndi kubisoma nabi niseguye ariko ni hariya binjiriye ubu ngubu mu binyamakuru mpuzamahanga ndareba muri za Sky nkareba muri za BBC za The Guardian maresuma byose ni binyamakuru by'Abongereza ariko ibitari ibanga nuko nibyo mu Burusiya nka za TASS nabo baravuga ko nta banga rihari ubutaka bwabo bwinjiweho kandi bari kuraswaho abaturage bari guhungishwa wenda ibyo nabyo ngira ngo ntabwo bikoze igice cyo gutsindwa cyane guhungisha abaturage bawe ukabajyana mu gace ka safe ariko Uburusiya nyine buratekereza ko babuhangaye ku rundi rwego bitari byakigera biba nk'uko yivuye bivugaga ibindi ni ukubitegereza tukajya dukomeza kubakurikiranira mu makuru ndisesengura mu biganiro bitandukanye tubagezaho dore ko kariya gace iyi ntambara ikamaze mu gihe kuva mu 2022 mu kwezi kwa kabiri kugeza uyu munsi bari kurwana Uburusiya bamwe bakubwira ko bwageze ku ntsinzi ariko ibitangiye kuba muri iyi minsi kuri iki cyumweru bya bitangiye kubabwira ngo rega burya na mama wundi yabyara umuhungu ariko tukabitegereza kandi tukareba iyo bishya bishyira kuko abaza kubwira ko iby'ubu by'umwihariko muri politiki bihinduka nk'ikirere cyangwa amazi kuba yagendamo ntumenye umuhengera aho gusanze kandi hambere waya dembaga abatuye ku nyanja ubwo bumvise ururimi navuze kudemba no kujya kurya umunyenga mu mazi reka nanjye mbashimire rero nitwa bavuga neza Jonathan kudukurikira kuri Ronga na Siasa n'uwo musanzu wacu mu kudushyigikira kandi mu bidukorere mu bikomeje kubera ko mu byibuke ko twahinduye izina twababwiye impamvu yo kurihindura nta kindi twahinduye imikorere y'amakuru n'ibiganiro kwisesengura ku makuru abavugwa hirya no hino ku isi n'uwo murongo wacu ntabwo duteze kuzawurengaho ariko dufite abafatanyabikorwa tutakirengagiza amakuru n'ibiganiro tubagezaho kandi nawe tukakubwira ngo you are warmly welcomed wazi watu tukakwamamariza kandi kubudukurikira niyo ngurane y'ubwishyu utagira ngo hari ibindi tuzagusaba birenze ntabyo gana muri Trust Wall Paint rero baragufasha kurimbisha inzu yawe mu kugisiga amarangi aberanye n'imiterere y'iyo nzu babikora bifashishije imashini kabuhariwe mu kuvanga amarangi ndetse n'abakozi babizobereyemo baragusigira inzu yawe kuva hanze kugera mu nzu imbere uretse n'ibyo kandi bagufasha no kuyikorera ikitwa interior design zijyanye n'igihe batibagiwe n'ibikoni byo mu nzu imbere bakagufasha no kuyongerera ubudasa n'agaciro k'inzu yawe mu gihe gitoya baragufasha bakarwanya imidute imenyereweho kwangiza inzu haba ku isura ndetse no ku mpumuro birayisenya biteza umwanda babikora bakoresheje ibikoresho ndetse n'ubumenyi bw'abakozi babo izo mbogamizi mu gihe gitoya zikaba zibaye ce bahamagare kuri 0 7 9 32 35 41 ni muri Trust Wall Page barakwitaba kandi ndabizi baragufasha niba ufite ufite gahunda yo gukora ibiganiro kuri YouTube nk'ibi byacu nta kindi bisaba uretse ubushake gusa ariko bigusaba n'ahantu hateguye neza kurenza aha hacu uhamagare muri World Trust Paint muri Trust World Paint baragufasha barakubakira aga podcast keza cyane gakoze neza mu buryo byifuzamo kandi bitagusabye igiciro n'amafaranga ahenze dore ibyo ubungubu burya biradusaba ko tutarenga metero 20 zaho dukorera akazi naho turira nibwo buryo bwo kugira ngo dusonge be mugira amahoro kandi nyagasani abishimire. But where do you go that there is no politics? We are very strong system because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. A la moindre escaramouche. Leta.